kubita ngo 1 over 5 noneho ukahita kubita ngo Wabukena kwiga piano byoroshye kana subscribe kuri Charles Music nona tangira kwiga amasomo jazz gospel n'izindi njyana wabukunda okay nongeye kandi kubasuhuza amazina yanjye ni Shalom nawe unyibwira aho ngaho muri comment section kugira ngo dushushe kumenyana nawe okay so uyu munsi tujye kwiga passing code imwe ushobora gukoresha urangiza indirimbo turayikora muri C sharp the challenge kuri twese kugira ngo dutangire twige amanote yose kugira ngo tuyasobanukirwe tuzaye tubasha kuyacuranga munsi byo aho kugira ngo uzayicuranga kimwe gusa ahubwo wamenya zose kugira ngo aho ushobora gucuranga hose ucurange muri ki yose udafite igihunga cyangwa se ubwoba byose no kwitoza nta muntu wavutse abizi sibyo okay sawa dutangire ni utarakora subscribe ikore hanyuma tuzakomeze twigane ano masomo note tugiye kwiga murakumva ka kandi bajya bakora ngata cyangwa tararara ko sa kunga ko ngiye kwigisha inote ivuga ngo okay turi muri ntuza muri C sharp uratangira ngo iyi murabona ko ari diminished ni 3 4 5 turakora ngo 3 4 5 so kuri 3 turakubita ino diminished okay diminished 4 rijana kuri 5 ni 1 hano 5 hano so tukorego wamara kugera hano ukahita ukubita ngo hano ninge ni 2 okay turangiza so buhoro buhoro one tukore nko mu ndirimbo kugira ngo tubisobanukirwe twese wadushiza mbese iyi ndirimbo ishobora kuba atari kwicuranga ariko ngiye kuberekamo kano kantu nkoze kugira ngo mubyumve neza wadushiza kwiriye reka tuhi maze okay so wadushiza sharp dushobora gukora ngo uko mbi ni 6 uko mbi shobore kose nzagushimira ndiri mbi zina zawe bwa nyuma kugira ngo mubibone neza tukahita
kubita ngo 1 over 5 none ukahita kubita ngo God bless you. Go subscribe. Hanyuma mumfashe no gusharinga bigere ku bantu benshi. Aya. God bless you.